rugagi si umusivile icyo kintu abantu babanze banacyumve si umusivile Scovia unabyumve pe ndabikubwiye niba utarunabizi nawe Scovia ndabizi byawe nawe nturishye ni woroshye rero ubwo ni mu bijyana gutyo usibye kuba muri buhurira ahantu mwagaparika imodoka ye n'undi ye mukesurana nyakubahwa Dr. Bishop Rugagi numara kubona Scovia yere ku ikiganiro umbabarire uceceke nurekure kamera nyi uya ntagiri ntari kure kamera niyi nimwe kabisa umugabo wa Scovia ntacecetse Rugagi ntari maraterana amagambo n'umugore wa n'umugore we w'uwo muntu tekereza nawe ufite umugore araza na kamera nyi uretse gato ufite umugore uri umuntu wenda wibere mu kazi Samuel umuntu ari maraterana amagambo n'umugore wawe urumva ikiri bukurikireho urumva ikintu kiri bukurikire harakora icyo harita hakurikira icyo bita ama operation karundura uri murumva bagushakishirize mama none Scovia nawe sindinze kuvuga ibye ameze nka wa wundi nawe tujye dukorana ibigano twakoranyeje ubundi nawe uburi mu bantu abihishemo nawe hari ikintu ibintu bimeze gutya kandi ngo ni umusocial media influencer twirirwa tubisikana hano mwese aravuga mukavuga eh ngariko kukinga ibintu bya gisirikare ngabikura hehe ngibi icecekere wo ntazi senze mama we iriya modoka Rugagi afite ya Range Rover ntago ari modoka yaguze ku mafaranga ye ni modoka yahawe nk'impano nuwe yimuhaye ndamuzi ntago ari umunyarwanda ni umunyakenya hari n'abantu bagiye bavuga ngo Range Rover ngo yiherewe muri Canada ntago ari byo icyo cyumwakishe ni modoka yahawe ayiherwa mu gihugu cya Kenya ni saha yayiherewe mu ndayizi n'uwamuhaye iyo modoka ndamuzi yego urimo urabyumva ibyo byo ntabwo twashaka kubitindaho ikindi hari conditions uwo muntu wamuhaye imodoka yamuhaye yamubwiye yuko iyo imodoka muhaye ari gift ihenze ashaka ko iriya modoka zajya yimubonamo ayigendamo nka bishop yego kuko Rugagi yagenderaga muri V8 abantu mu muzi murabizi bwa mbere yabanje kugura V8 ageze agura yindi Range Rover ya yindi ya y'umutuku biza kuba ngombwa ko Range Rover nayo numbaza ibindi byo ntabwo ushaka kubyinjiramo ariko aza kubona iriya ishumbusha iyo yari yaratakaje yego uko babivuze nibyo hejuru hari amacumbi hasi hari urusengero rwa Rugagi hagana hirya ku muhanda wa kaburimbo haraho bacururiza hepfo y'urusengero harimo akabari ariko iyo nzu y'akabari yo si iyo etaje Rugagi yakoreragamo Scovia rero ibintu yavuze mpagaze mu kuri kwiyampamagaye 90% ibyo yavugaga byari ukuri ahubwo ushobora kumbaza ngo 10% ribura ryaburiye he ngo ngire inama Dr. Bishop Rugagi ngire ni inama Scovia Scovia ndagira ngo nkubwire iki kintu Bishop Rugagi wabonye wagiye uvuga gaceceka n'umuntu ukunda wanga n'umuntu wanga ikinyoma Scovia umbabarire unyumve uyu Bishop Rugagi ubona musa nkaho muterana amagambo kuri social media n'umuntu wanga ikinyoma ikindi cyakabiri ndagira ngo mubwire ngo n'umuntu utaripfana Rugagi n'umuntu wabaye mu bintu by'ikiyobozi cyane umwuka w'ikiyobozi nawe uracyamuriho yego sino kuba ngo ni mu kiyobozi mu nsengero wapana muri iki gihugu gutya uko uzi umuntu yayobora urwego runaka Rugagi ni ibintu yagiyemo igihe kinini urumva yanakoreye igihugu yambaye umwambaro wa gipolisi urumva ni umuntu ubizi kandi yabivuyemo afite inuzi iranka riri hejuru cyane yego urimo urabyumva rero Scovia ndagira ngo mbanze mubwire ngo uyu muntu murimo murashaka guterana amagambo nukora ikindi kiganiro ugasubizanya nawe bintu hano hantu ntugire ngo biraza kuba bya bindi byo kuvuga ngo umurimo murashyushye ikibuga oya ubwo mureta mwinjira muri fight ya nyayo kandi muraza gutuma inzego za leta zimvovinga muri icyo kibazo cyanyu bamwe muri mwe murabihomberamo sinzi hagati yawe na Rugagi uri buhombi kuko mwese mufite influence kandi mufite igikundiro mu bayobozi hejuru ari Rugagi aravuga rikijyana mu hejuru ari nu Scovia nawe ngiye kumugarukaho aravuga rikijyana ikintu ngira ngo ngaruke rero ngira inama Bishop Rugagi uyu muntu ubona Scovia ibyo abereka inyuma by'itangazamakuru ni bikeya Scovia ni umuntu ugaragara nk'umugore ariko apare yabiriya bintu bindakora ni umuntu ufite ibindi bintu akora ku ruhande
numuntu ubana numuntu sinshaka gushyira ubuzima bwa Scovia hanze ariko babana na Scovia ubwabo saba civil ni murimo murabona ibi by'intambara murimo murabona bitandukanye na tuno mwabonaga kuri yago na ngo nabona bana ngo nibasabe uyu mwana wavunitse avuye gusambana abantu benshi umva reka nkasubiremo Scovia nawe nyakuba wa Dr. Bishop Rugagi mvuzi byanyu Scovia ni haramuka habaye gusubizanya na Rugagi na Dr. Bishop Rugagi biraza kurangira ninduhomba Nindi uri buhombe? Mvugisha ukuri. Mvugisha ukuri. Sasa turi kuvugisha ukuri. Nibiba ngombwa ko ibi bintu bijya mu mategeko. Biraza kuba ngombwa ko umuntu witwa Yes, reka nangire mbasuza ndetse mbifuriza gukomeza kubwa neza wa muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo mbahayika cyangwa se mbahaye kugira ngo mukomeze mukurikira ibiganiro byacu tubagezeho umunsi ku munsi hano mbabwira ngo mukomeze munasenge cyane kwa ko tubatumiye mu bihe bitoroshye bisaba kugira ngo dusenge cyane ndetse mbona kugira nsuza abantu bari mu Rwanda nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda nsuza abantu bari muri diaspora mbabwira ngo namwe turabakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho mutubwira yuko mukunda ibiganiro byacu umunsi ku munsi nyine twe muhire Jason nge mukomeje kujya mu bantu bitanga mu biganiro bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment aho uyu munsi turi kumwe na Karabo Kimana Patrick mu gakote no mu ngofero ubwa mbere umuntu wambaye ikote n'ingofero n'ingofero na madarubindi siko bayita se yego abantu bo kuri Maisha Entertainment ndabasuje cyane hari hashize igihe rero twaraburanye yego nishimiye kongera kuza hanga tuguhaye ikaze nanone hano se ko ari mu rugo nubundi ikaze ndana yakiriye ni mu rugo kare wari umeze neza nawe cyane nta kibazo uri umuntu ngunda kubona igihe cyose umva utaje ucika intege koko we ariko wacika umuntu ucika intege se kabagiye gupfa Ejo mwona ejo muri filime wabaye mucoma wabaye iki wabaye cameraman ari genje ngerewe nkabona nange nkumva koko intege zigiye gucika ariko uwiteka kongera akazinsubizamo pe haraho njangera nkumva biranse ariko najye kubona nkumva uwiteka nyongiye mizindi mbaraga nkongera nkagserera nkava hasi umuziki wabyifashe bite ah umuziki biragenda cyane muri iminsi hari indirimbo nshaka gushyira muri studio indirimbo ya gospel indirimbo nziza cyane abantu ni muyumva muzishima yego yeah ubwo reka tutegererezanye amashusho indirimbo yawe kare uyu munsi nagutumiye kugira ngo tuganire ku nsamasiko zigira nko muri ebiri cyangwa eshatu yego aho uyu munsi turaza kuganira ku bijyanye n'umurimo w'Imana cyangwa se n'umubwiriza butumwa muri rusange aho turaza kurebera hamwe kuri saga zimaze iminsi zivugwa mu Rwanda ndetse tuze no kuzinjiramo neza unagire na byinshi natubwira kwa ko nzi neza ko uri umwe mu bantu bahawe agakiza ndetse uri umwe mu bantu navuga ngo bahora hafi n'abanyamasengesho cyane yego niwumva se wowe kahubwo uri mu mwuka amen amen urimo neza sha kugira ngo dutangiye kuri saga ndetse yaturutseho nino saga uyu munsi yabaye aho mu munsi yashize hatangiye gusenywa insengero bitewe nuko hari amategeko n'amabwiriza ari yasohotse yavuga yuko insengero zitujuje ibisabwa cyangwa se zitujuje ibikenerwe cyangwa se ibyakagombye kuba byifashishwa mu nsengero zigomba gusenywa ndetse izime musenyi zaje zisenywa izindi nazo zigenda zihabwa amabwiriza runaka kugira ngo zongeremo cyangwa se niba ariburamo babyongeremo kwezi komeze zikore uyu munsi rero twaje kubona urumwe n'urusengero ruherereye muri za Kanombe nashaka kuvuga izina ryarwo rwaje gusenywa ndetse abantu bibaza impamvu rwasenywa rusengero rusanga uruzi rusengero mbona nagiye mu nsengero nyinshi ntago namenya pe nshobora kuba narahagiye yego kubera ko nsengero nagiyemo hari n'abajya bambwira ngo waje iwacu
nuko simbashe kuyibuka ko nagiye mu nsengero zirenga ibihumbi bitanu hari yego ni nyinshi pe ariko narubonye kuri televiziyo barusenya yego kwako ururebe nyuma wenda ku mashusho wenda yagiye yacicikana n'iryo no hino wabonaga ko urusengero ubona ko rwose rwubakitse neza ariko abantu benshi bakwibaza ngo ese urusengero koko rwari rutujijwe ibisabwa atuni ashaka kuba harajemo wenda n'ikimenyi cyangwa se ruswa ariko nyeka ko inzego zibishinzwe cyangwa se inzego zibirebera cyangwa zibifitiye mu nyungu zifite icyo zagendeye uyu munsi shaka kugira ngo no twinjiye muri saga yabayeho yuwitwa Mutesi Kovye cyangwa se mama rwa Gasabo ndetse n'uwitwa Bishop Rugagi shaka kugira ngo dutangire kuwitwa Bishop Rugagi Bishop Rugagi ubundi uramuzi mu buzima busanzwe Bishop Rugagi ndamuzi Askovye ndamuzi gusa wenda mbere yuko duhita twanzika ndashaka kugira ngo mbwire abantu ukuntu bari bumbone muri iki kiganiro baraza kumbona mu mpebyiri baraza kumbona mu mpebyiri baze kwihangana ubwo ndashaka kugira ngo mbwire abari Dimudi Gospel Church nje hano nk'umuntu uje kuvuga uburyo nziranye na Rugagi ikindi nje nanone nk'umusesenguza ariko utagiraho mbogamiye kubera ko na Scovia turaziranye usibye niyo twaba tutaziranye ngomba kuza hano nambaye impebyiri nambaye uruhu rw'umusesenguzi utagira habagamiye ariko nkaza no kugera ku kintu ndi buvuge kuri Dr Bishop Rugagi yego ni iyo sura njema ariko Rugagi turaziranye cyane turavugana kuri telefone ubwambere nambire umuzi gute mwabune umwamenyenye ryari Rugagi njyewe muzi akimara kuva mu gipolisi uri kumva yego ubwo ngenda ngira ngo mpereze abantu ubwino batari busanga handi hantu ndetse mbabwire nibyo Rugagi atigeze avuga ariko Rugagi ibindi wenda ntago ndi bubashe kubivuga ariko hari ibyo ndi buvuge kubera ko gukorera polisi ni ibintu byiza yarayikoreye byiza rwose rw'umutekano kandi rukora neza yes yarayikoreye yatwaraga na zira moto zigenda imbere ya perezida yego yeah zigenda nyine zikura abantu mu nzira bababwira ati zira zishinzwe umutekano so Rugagi akimara kuva muri ako kazi jyewe Rugagi nibwo twahuye duhujwe n'umuhanzi ntashaka gusubiramo aka kanya uri muri Canada bivugwa yuko nawe yagiye muri opposition ubwo ntago nshaka kumusubiraho yego so hari muhe mwaka nibwo ukane byari 2013 yego kwahuye Rugagi akorera hano afite itorero hano kwa mutwe abantu benshi barahazi ahantu haruguru yaho nukuvuga ngo reba kuri uyu muhanda kwa mutwe w'amabuye haruguru yaho hari ahantu hari nuza depo y'amabyeri haruguru iyo depo rero nimo Rugagi yakoreraga naho rero nibwo havuzwe higeze kuvugwa na gosaga nyinshi cyane cyo gihe hazamo ibyabamwe mu bahanzi nashaka nange kuvuga amazina yabo oya ninuza uyu nguyu ndamuvuga ni Bahati kuko Bahati aza no kwaririmba icyo gihe ninge wa dominaga kwa Rugagi ninge wari umuhanzi mukuru banuza rero bari aba Bahati bagenderaga ku izina ryanjye nubwo ngo niyo bamanikaga post kwa Rugagi ninge wabanzaga hagakurikira ba Bahati yego nusha kumpamagara no mubazi yego makaca muri gospel ari nyuma yanjye ariko nawe muri sekira ari imbere yanjye yego Rugagi murabonanye muranakoranye murigize uburyo mwakoranaga nubwo hatabamo nyine benshi urabizi hajya hasohoka amakuru menshi ntabwo ushaka kugira ngo mbigarukeho nabyo birarangira Rugagi kugera ubwo twigeze kumva ko ngo yagiye hanze aza kuva hanze agaruka mu Rwanda nabwo habaye imikindi kibazo nabyo ntabwo nshaka kuzira ngo tubyinjiremo nshaka kugira ngo tuze kubyo uyu munsi oya jewe ntuce ibintu ku ruhande Johnson igihe umbwire icyo wifuza kuri Rugagi wowe mbimbiye nuko umbwire ikintu cyose nabiri abagiye bavuga ngo yagiye kuzimu nabyo turagira igihe tubivuga kuko nge na Rugagi twarabiganiriye gutya amaso ku maso byose turabivuga ubwo rero ndagira ngo iki kiganiro abantu babanze bagikorere share kubera ko nubwa mbere mugiye kumva icyo bita ubwino original document metarike tuzifungura yego urumva icyo ngira ngo mbanze nkubwire rero bino bihugu bya hano muri Afrika ibyinshi mwumvaga Rugagi yagiyemo nabaga ndi kumwe nawe byinshi nabaga ndi kumwe na Rugagi ikindi ngira ngo mbwire abantu mbona icyo bita resepase bwa mbere nayiheshejwe na Bishop Rugagi urwandiko rw'inzira ni Rugagi wa mbere wamfunguriye ibihugu kujya mu bihugu hirya no hino ni Rugagi bwa mbere wanyambukije igihugu anjyana mu gitaramo cyari kirimo nyakubahwa perezida
w'igihugu cy'u Burundi wacyuye igihe cyangwa se watabarutse uwitwaga Pierre Nkurunziza. Yego. Ibyo nimbivuga madamu wa nyakuba Pierre Nkurunziza arahita bimenya kuko ndabizi ko nibiganiro byanjye arabikurikira. Buri kora byumva nabana be baranzi nange ndabazi. Icyo giye naharirimba bananga biyinzu kobera ko icyo giye mu Burundi bicaga abantu basa natwe icyo giye inzu ndayanga. Nge na mukuru wanje. Urumva ko makuru ya rugagi ndayazi twaragendanye cyane. Ikindi rugagi akorera hano haruguru hano kimisagara aho nakubwiye kwa mutwe icyo giye nge muzi noneho akimara kuva mu gipolisi urumva ntago yarafite amafaranga menshi cyuko yarafite imodoka agendamo. Ariko urusengera ahantu yarari twakoreraga hari hasakaye igice kimwe kiri kidasakaye. Yego. Imvura yaragwaga ikanyagira abantu bamwe bagahita bahungira abandi babaga bicaye. Hasakaye. Yego. Urumva ko nge muzi ataragira n'ubushobozi bwo kuba yajya mu rusengero rusakaye rwose. Yego. Ndamuzi cyane. Ikindi ndagira mubwira abantu iri Range Rover. Ndashaka kuza kubaha ubwino bw'iri Range Rover. Rugagi Godfather yabimubajije. Ariko rugagi ashaka kugerageza kubica hejuru ariko ndagira ngo nze kuvuga rugagi ahoza kubona narengereye araza wenda araza kugira icyambwira mbira ati wenda ahantu uzongera kwarenga ariko gendagira ngo mvuge rugagi uko muzi. Yego. Sibyo? Iriya Range Rover akiyigura ndumwe mu bantu bayigiyemo bambere. Ibura ni Rouge Bordeaux harya. Ah oya. Isa niyo ngofero yawe ariko. Oya. Iya yindi yarayigurishije. Eh. Ari mu yindi ijya gusa n'amazi. Yego. Ariko iri Range Rover fite ubungu mwicyaje. Ndumwe mu bantu bayicaye mu bwambere. Yego. Niyo ahantu rugagi kenshi akunda kuba ari mu bitaramo. Ni nge na rugagi dukunda kuyizamo. Urimo urabyumva? Ndakumva neza rwose. Ikindi kugira ngo abantu baze kumva ubwino bwa rugagi ndi butange. Ni ngewe coordinator. Ni nge muntu umushyira abahanzi. Ba bose babireba ni nge ubahamagara. Bandi bo ni ngewe coordinator wa Redeem the Gospel Church hano mu Rwanda. Ni nge umushyira abahanzi. Urumva? Yego. Yes. Kugira rugagi ndagerageza turaza kumuhamagara mu kiganiro mbabarire. Umubari umuhamagare mu kiganiro. Ariko kubera bafite akazi kenshi natitaba kugira ngo abantu bataza kugira ngo ubwino ndimo ndatanga ntago mbuzi. Ubu ntago turatangira ikiganiro reka. Ntago kiratangira rwose. Kugira ngo ubwino batajyaho ndababeye. Ndabakinira mwe mu majwi ye aze kumbabarira kuko nimba tumuhamagaye akanga kwitaba ubwo ndifashisha intwaro mbona hafi. Yego. Mfite amajwi ye tuvugana biri privé. Tugerageze se tumuhamagare. We yagerageza ubanze umuhamagare umubwire ko tugiye kujya mu kiganiro umubwire uti ndi kumwe na Karabo k'Imana ubanze umubaze uti Karabo uramuzi cyangwa ntago muzi. Reka nze kanze uzi icyo ahita akubwira arahita akubwira tubona umwana wanjye. Yego. Banze umuhamagare. Gucamo. Alo. Shumba iriho neza. Wa makanya gato se tukaganira ndi umunyamakuru n'indi mu kiganiro ndi umunyamakuru nitwa Muhire n'indi mu kiganiro nande nande nayo ndi kumwe n'uwitwa Karabo k'Imana Patrick ngo ni umuhungu wawe ni kuri channel yitwa Maisha Entertainment ikora kuri YouTube. Ndi mona magato yenda guhamagara. Yarakoze. Okay. Ntacyo ubwo naza kubo. Arambwiye ari mu nama gatoya arahamagara. Ariko twakomeza ikiganiro cyacu urumva ko niba tubwiye ko ari mu nama kandi turamatwe turamutunguye. Ntabwo twamugora. Twe twakomeza ibyo icyo nzi neza cyo abantu baranzi ndi kumwe na Bishop Rugagi. Yego. N'amashusho menshi yagiye afatwa mu nsengero. Aho rugagi yabagari nanjye nabaga ndimo kandi nanaririmbaga n'ikimenyimenye na hano mfite video aho ndimo ndaririmba banyakire na rugagi harari maramvugaho ndafite hano video hano kuri telefone yawe nina idownloadinze hano yese wendi byo ndumva ibyo reka twe kwirirwa tunabitindaho cyane ariko video zo zirahari mu minsi yashize nibwo witwa Scovi yaje gusora ikiganiro ndetse avuga ati birababaje cyangwa se biteye agahinda kuba uwitwa rugagi ufite imodoka ya Range Rover ifite agaciro katari munsi ya miliyoni 280
ati bibabaje kuba ashobora kuba basenya urusengero rwe kandi iyo modoka twaye cyangwa se iyo modoka yaguze ubwe ifite ubushobozi bwo kuba yakubaka urusengero rwiza kandi ruri kuri standard. Icyo kintu wacyumvishe gute? Icyo naracyumvishe nicyo nshaka kubanza gusubiza. Reka mbanze nyine kuri ijwi gatoya kugira abantu bumve ko rugagi ananza zino kuvuga izina ryanjye karabo ndetse abantu babanze bumve uburyo nimba ndetse nze gatoya ndetse bigo karabo ndetse gatoya yego ari mwambiye ngo muraza kumbwira nimugoroba uburyo nimba ejo naza nkazana n'umuhanzi cyangwa naza ngenyine urumva ko ari njye ujyana abantu reka mbaze Natasha cyangwa se telefona Natasha umubaze reka turekera ngo Bishop ataza ku ataza kubabara ataza kubabara yego akavuga ati karabo yakoze amakosa ariko nkinye gatoya mushumba umbabarire nakantu gatoya nagira ngo n'ivisa abantu ko tuziranye bako banje ari kumbaza n'umuntu turi kumwe mu kiganiro ndamubwira mbwira turaza kuganira reka twikomeze ikintu cyacu okay twikomereze twanzike twaruke kuri Scovia yego Scovia ikiganiro yakoze na ibiganiro yakoze kuri Bishop Rugagi narabiboye ariko ndashaka kugaruka ku kiganiro karundura ari nacyo cyatumye Dr Bishop Rugagi azaga agasubiza Scovia ni ikiganiro yavuze uburyo Scovia Rugagi afite imodoka ya Range Rover ihenze agendamo kandi abakristo be batatanye batageraho bateranira siko yavuze yego sasa rero ndagira ngo mbahubwire ubwiriya modoka nimushaka mumfate nk'injajwa yakubawa Dr Bishop Rugagi umbabarire ntumwe influencer kumbuka ntago gyewe rero nubwo ndirimba ariko nanone ndagaruka nanone nkambara isura y'akazi nkora ko kuba umu social media influencer iriya modoka Rugagi afite ya Range Rover ntago ari modoka yaguze ku mafaranga ye ni modoka yahawe nk'impano nuwe yimuhaye ndamuzi ntago ari umunyarwanda ni umunya Kenya hari n'abantu bagiye bavuga ngo Range Rover ngo yiherewe muri Canada ntago ari byo ntago ari byo icyo cyumwakishe ni modoka yahawe ayiherwa mu gihugu cya Kenya ni saha yayiherewe mu ndayizi nuwamuhaye iyo modoka ndamuzi yego urimo urabyumva ibyo byo ntago twashaka kubitindaho ikindi hari conditions uwo muntu wamuhaye imodoka yamuhaye yamubwiye yuko iya imodoka muhaye ari gift ihenze ashaka ko iriya modoka zajya yimubonamo ayigendamo nka Bishop yego kuko Rugagi yagenderaga muri V8 abantu mu muzi murabizi bwa mbere yabanje kugura V8 ageze agura yindi Range Rover ya yindi ya y'umutuku biza kuba ngombwa ko Range Rover nayo numbaza ibindi byo ntabwo ushaka kubyinjiramo ariko aza kubona iriya ishumbusha iyo yari yaratakaje yego umuntu aramubwira ati ntukagende muri V8 uri umukozi w'Imana twe natwe nizo tugendamo reka nkuhereze imodoka ihenze urumva ibyo byo icyo cyo ndumva tugikizeho umucyo imodoka nta nubwo yiherewe muri Canada yiherewe muri Kenya icyo ni cya kabiri icyo ni cya kabiri cyane cya mbere ni cya kabiri okay tugende rero komeza umbwire ibindi mu bindi bintu byagutse cyangwa se Scovia yavuze ati birababaje kuba witwa ko uri bishop cyangwa se uri umubwiriza butumwa ariko ukaba ufite urusengero imuhanga hejuru akaba hari ngo hejuru ngo harimo ibyumba byo kuramo ngo namaroji ngo ku ruhande hari reka twumva amajwi kugira ngo oya ndabizi wibigaruramo wibigaruramo Scovia twamwumvisha hano henshi bajye bamukina natwe turabaza tareka twivugira ibyacu biraza no kurebwa humura ufite ikibazo kiki kimana duhaye izina ariko rwose niko ye hafi ubwo rero icyo nshaka kugira ngo nkubwire iriya nzu iri hano ubwire imuhanga by the way iriya nzu iri mu karere ka Ruhango iri munsi y'isoko urimo urabyumva munsi yaho gare yahoze nako urabona gare yahoze haruguru y'umuhanda era Ruhango ndahamo Ruhango iyo gare rero yahoze haruguru y'umuhanda ubiyimukiye munsi y'umuhanda aho gare yahoze rero ifite utwuma gutya yaha aho gare yahoze rero munsi y'umuhanda wa kaburimbo etage hari ifite irangi ry'umweru niho Rugagi yakoreraga mbere yuko bamufungira yego aho hantu rero Rugagi yakoreraga ntago yari inzu ye ni inzu yakodesheje kuva na kera Rugagi agikennye
kuko rugagi mbere yuko aza hano muri mu mugi yabanje gukorera mu ruhango muri yo etage munsi y'umuhanda niho yakoreraga ejo bundi raragaruka ava muri Canada niho yongeye gushyikira abari hafungura umurimo yego akimara gufungura umurimo rero ubwo nyine yafunguye umurimo mu ruhango atarakodesha yo etage icyo giye afungura yawufunguriye ku karere ka Ruhango hari korari yitwa Sauti Hewan hari bose babireba hari nanjye nk'umuhanzi ritwe twafunguye hari n'umunyamakuru witwa Joel Damus uye wiyoboka mana tukimara kwafungura rero byabaye ngombwa katubwira ati ku cyumweru tuzajya gukodesha etage iri munsi y'umuhanda hahandi twajyaga dukodesha mbere mwana nakodeshaga nago ari yanyu niho yakodeshaga ati niho tugiye kongera dukodeshe twamaje kuha bookinga twamaje kuhafata ati ejo ku cyumweru niho muzadusanga urumva icyo gihe byabaye ngombwa yuko ngiye nsubira muri Kigali nzana na bose babiri bane waje ntwaye adutwaye niho nyine naje modoka ye n'umushoferi wari udutwaye yego mbo biba ngombwa ko jewe ntagaruka ku cyumweru ariko ikindi gihe ndongera ndagaruka nagarutse ariko kwa gatandatu ko bateranaga kwa gatandatu ku cyumweru nanone bakongera bagaterana kwa gatandatu naraje biba ngombwa ko ndi burare naraye muri iyo nzu hejuru yaho twateraniraga uko babivuze nibyo hejuru hari amacumbi hasi hari urusengero rwa rugagi hagana hirya ku muhanda wa kaburimbo haraho bacururiza hepfo y'urusengero harimo akabari ubwo hejuru harimo amaroji ku ruhande harimo aho bacururiza hepfo harimo akabari oya hejuru kuri iyo etage hejuru harimo amaroji yego munsi harimo aho rugagi yateraniraga yego hagana ku miryango yindi yo hirya ifataye niyo etage barahacururiza ariko iyo nzu y'akabari yo si iyo etage rugagi yakoreragamo nahandi niyindi nzu ariko nyine iri mu gipangu cyo muri iyo etage ariko itandukanye niyo etage abantu babyumve neza yego ntaho rero akabari gahuriye naho rugagi akorera cyangwa se yakoreraga ntaho bihuriye kabisa umbabire naka kantu kagira introduction yego nk'ahantu akabari gahuriye n'ahantu rugagi yakoreraga kuko inzu ze ni ebyiri zitandukanye imwe ni etage irimo akabari ni inzu isanzwe yego urimo urabyumva ndi kubyumva neza icyo gihe rero hari muhe mwaka muri icyo gihe simuri uyu mwaka ariko simuri uyu mwaka simuri amezi yabirashize okay muri aya mezi ntago ari ibintu byakure nuvuga ngo rero ikindi abantu bagarutse kuri iriya video rugagi yagaragaye arimo aravuga ngo bajugunye ubukene mu giseke rugagi yanabisobanuye neza ariko n'abantu batabyumvishe ndagira ngo nugire mbibibutse mbibabwire neza nako mubimenye rugagi ariya mafaranga yari afite n'amafaranga yaragiye guhereza abakene umugabo n'umugore bari bakenye bari mu rusengero rwa Redeemed Gospel Church ibyo byabereye hano mu mugi mu nzu iri hano mu ruhande rwo kwa Rubangura hino gatoya ahantu hakundaga gucururizwa amamoto icyo gihe biba mu gikari cyo kwa Rubangura ndumva icyo gihe biba nanjye nari impari urumva yego ni ukuvuga ngo rero ariya mafaranga ntago ari rugagi warugiye kugira gute kuyakoresha n'amafaranga yaragiye gufashisha abakene bari muri urwo rusengero ya ndumva icyo ngicyo cyo kibaye clear so ibyarugaje ibyo ni byinshi ndabizi byinshi icyo muziho rero wenda giye kumara habana amatsiko cyangwa se kubamara impungenge rugagi ngiyewe uko muzi ni umukozi w'Imana wa nyawe ni umukozi w'Imana originali icyo ni kimwe kuko rugagi ngiyewe ndi umwe mu bantu yafashije nanjye ari amaturo yahaye uriya bari abantu bari bakenye nanjye hari amaturo yigeze kuma yaturishije amaturo mu giseke kimaje kuzura aravuga ngo karabo k'Imana na mukuru we nibajyana aya maturo bajye kureba ukuntu bikenura ubuzima bwabo buzanzamuke rero rugagi ubwo nawe nuko nawe wayariyeho nanjye amaturo ya rugagi narariyeho iyo kwa rugagi rwose kwa rugagi n'ubuzima bwanjye bwarazanzamukiye niwe muntu wanyambitse isaha nambaye bwa mbere ni isaha nambitswe n'umukristo wo muri Redeemed wari waje kwasengera mpita mfatiraho ndavuga ni nanjye guhera ubu ngiye kujya ngura isaza ngura indi urumva kwa rugagi ni hantu ha mbere natangiriye kwitera parufe kuko nararimbye umuntu ama parufe kwa rugagi mpafitiye ubuhamya burebure bano bari ne gahongayire bose twahuriye kwa rugagi bwa mbere ijya kubamenya bose barahasengeye bose inshuti nyinshi mfite nazikuye kwa rugagi
mbere inshuti nari mfite mbere nyinshi nazikuye kwa rwagi umuntu game mfite nange inshuti ni imana yampaye nungutse kubera izina mfite mu kintu rero uyu munsi naruka cyane kumbuga ngo nanyambaga benshi bari gukomoza cyangwa se bose bagiye benshi mu bamuzi cyangwa se mu bantu bagiye bahasengera bahagaruka bavuga ati uyu mugabo rwose azwiho ubwesikoro kwa kundi kureba nka commentaire ziri hano reka ngusomere nka commentaire mwanyu ngo nge nakuze numva ngo izina rugagi bavuga ko ari umwesikoro sinzi niba yarabitswe cyangwa akinakora rugagi ni umuteka mutwe na umukozi w'Imana ugira ubutiriganya nk'ubwa rugagi izi ni commentaire kwa kabantu bavuga ibyo bintu bitandukanye umuntu nago amubuza kuvuga ngo wa mugabo we nawe yikose ari kuko si wowe utanga ubugingo aho bari kuvuga kuri kaka video kaka re nyine eh hariya yavuze kuri Scovia yego kariya ka video rero ndumva nagira icyo nkavuga ko kariya yavuga ko Scovia ngo we niba ushaka guhangana na rugagi ubonye iyo ni commentaire izi ni commentaire nyine ni nyinshi kabisa ni nyinshi cyane ariko reka ngira icyo mvuga kuri iyo video rugagi yavuze kuri Scovia yavuga ko nta bugingo azabona hariya rugagi ntekereza yuko nawe buriya nta muntu utagira umujinya reka yego uriya no umujinya yaragize bitewe n'ibintu Scovia yaramaze giya mukorera ariko mwumvise ko ikiganiro yakoreye kwa Godfather yaje kwigarura avuguruza ibyo yavuze yavuze yuko rwose atifuza habe na gato kuzabura Scovia mu ijuru yifuza ko bazahurira yo rwose bagahurirayo rero urumva ko yaje kwigarura yigaruye mu buryo bwa gisirimu nanone yigarura mu buryo bwa gishumba ariko kwa akantu ko yari yakavuze ubwo ushatse kuvuga ko nawe uri mirwanyere wa mugani wa pasta oya hariya rwanyereye hariya rwanyereye nta utabyumvise kohera ko yari yagize akantu nyine ka kumujinya bibaho natwe tujya tugira akantu kumujinya si byose yumvuze ngo bibaho natwe natwe nyine nawe rero byamaho kuko ni umuntu by the way ni umuntu of course birumvikana urimo kumva rero icyo navuga kuri Dr Bishop Rugagi hariya yaje kuyigarura kandi turanabishimira Imana ko yigaruye kuko buri umushumba ashobora kwatura ikintu ahagaze muri autorite kikaba ahagaze mu budahangarwa hariya rero yagize umujinya yatura ibintu koko binakomeye byagira ingaruka kuri Scovia ariko nyine dushimye Imana ko Rugagi yaje kwivuguruza hariya ni byiza cyane rero reka nigarukire kuri Scovia yego Scovia ngiye ngiye guhagarara nk'umusesenguzi mukuru Scovia 90% 90% uri kumva ibintu Scovia yavugaga byari ukuri Scovia yavugaga ibintu Scovia yavugaga bera kubyo yavugaga naruzi neza ko byukuri buretse gato abantu ndabizi yuko ubu mugiye gutangira gutekereza ngo karabonga ibintu ugiye kuvuga ngo nonongo ni ibiki ngo ugiye gukoma rutendere ngiyewe ndabivuga nkanje nka karabo k'Imana Patrick ndabivuga nkanje nk'umuntu Imana yaremye ufite ubudahangarwa bwo kuvuga nta nkoma mu nkokora ndabivuga ntagendeye byo kuvuga ngo umuntu tuziranye muri ubu buryo oya igihugu cyacu warugo cyemera ruswa nta wamaye ruswa kandi sinayifata yego Scovia rero ibintu yavuze magaze mukuri kwiyampamagaye 90% ibyo yavugaga byari ukuri ahubwo ushobora kumbaza ngo 10% ribura ryaburiye he ariko rero ibyo bintu uvuze 90 uvuga kwijana kubyo yavuze uvuga ngo iki yavuze ni ukuri kwacyo iki yavuze ni ukuri okay icyambere ni iki icyambere Scovia yavuze ni kimwe yego gukritika umukozi w'Imana it's true gukritika apana reka tureke umukozi w'Imana gukritika umuntu nibyo Nibyo kubera ko Scovia afite ikarita yitangaza makuru imwemerera gusesengura buri kintu cyari cyo cyose kabone niyo yaba ari umuyobozi Scovia afite ubudahangarwa bwo kureba ibitagenda neza akabivuga yabona n'ibigenda neza akabivuga icyo tubanze tucyumvikana icyo ni kimwe icyo ni kimwe sibyo yego Reka nje kubyo ntemeranya nawe. Ibyo namushima byo ni byinshi kuko turanaziranye n'inshuti yange Scovia. Sibyo? Ibyo utemeranywaho nawe. Ibyo ntemeranya nawe. Kwinjira mu buzima bwite bw'umuntu.
ukajya kumenya ngo iriya modoka ya Range Rover Bishop agendamo kucya igendamo kandi ntamaze zaratatanye zarabuze aho zijya ngo kucya tayigurisha kugira ngo ayubake inzu y'Imana Scovia rero hari ahantu nawe wabaye nkaho udevia ho kumwugaho gato ariko nakantu gato ntiyumve ko ari ibintu byacitse kubera ko wari ukeneye icyo bita resource inkuru ya nyayo wivi wataye wiviriye kuyitara kuri tere ugasanga rugagi ukamubaza ese iyi modoka ni yawe si yawe akagusubiza ese nimba ari yawe wayihawe kakado cyangwa wayiha niyo wiguriye mu mafaranga ibyo ibyo se byo biri buri mu burenganzira bwo kujya gukora audit yose yego mu rwego rw'inyungu z'abaturage biri mu burenganzira bwa Scovia ariko ibyo nabyo bifite ubushobozi bwabyo gasaba bigenga kuryo umuntu azagakugosha audit akavuga ati wowe karabo k'Imana iyo sa utunze wayikuye he apana ntago ari cyo bishatse kuvuga hari abantu bakwiye gukorerwaho audit n'abanyamakuru bitewe n'ibyo bakora urugero nk'umukozi w'Imana iyo umuntu ari umushumba runaka w'intama ntaga bakiri mu yandi magambo abashumbyi intama ariko izo ntama zifite uwundi mushumba mukuru ari we nde His Excellency tubanze tubyumvikane ndagira ngo mbwire n'abashumba badukurikiye muri aka kanya intama mushumbye sizanyu gusa hari hari umushumba mukuru uzi kuri ari we perezida w'igihugu uwo perezida w'igihugu rero aho uburenganzira busesuye umunyamakuru witwa Scovia n'abandi banyamakuru runaka mu gusesengura cyangwa mu gutara inkuru ahariho hose Scovia afite ububasha kuko afite ikarita yambitswe n'igihugu urimo ntahura neza ndi kukumva rero ndagira ngo mbwire abantu ko ibi bintu maze kubigendamo gake kuko Scovia ni haramuka habaye gusubizanya na Rugagi na Dr. Bishop Rugagi biraza kurangira ninduhomba ninduri buhombe mvugishukuri ese turi kuvugishukuri nibiba ngombwa ko ibi bintu bijya mu mategeko biraza kuba ngombwa ko umuntu witwa Rugagi ari buhatakariza izina ni izina ariko nese n'ubwa mbere yabase byo n'ubundi umva icyo nkubwira biraza kuba ngombwa yuko biri bumubeho affected ese ubwo byaruta izo kese zabayeho kunuza kwa mutwe zikaruta izo kese zabayeho mu mujyi zikaruta kese zabayeho ngo bango bagiye Canada zikaruta kese zabayeho ngo wageze Kenya reka nkubwire Jackson umva mbanze nkubwire suru umunyamakuru yego umunyamakuru se yabaye umunyamakuru aha tandukanira n'undi muturage usanzwe ni iki kibatandukanye ko nyine ubwo ari umunyamakuru wapi umunyamakuru kimutandukanye n'undi muturage usanzwe nuko we abafite autorite abafite ububasha bwo kwinjira ahantu bwo kuvuga ibintu abenshi batavuga abifitiye ububasha afite umunyamakuru ufite ikarita afite ububasha bwo gukritika igihugu runaka afite ububasha bwo gukritika umuyobozi w'igihugu bitewe nuko abyumva yego ko niko urimo urabyumva rero ndagira ngo mutandukanye iki kintu kuba umuntu yaba ari umukozi w'Imana ni kimwe ariko ikindi mwumve yuko kuba umuntu ari umukozi w'Imana bidakuyeho ko ari umuntu nawe afite autorite reka mbanze nkubwire yego nk'umuntu umuzi ndaza kugira ngo kwerako nagubanje gusomera commentaires uvuga ati uyu mugabo burete gato ibintu byo rwose nubwesurizo ni commenter umva Johnson umva mbanze nkubwira abantu abari nkurikire cyane n'abantu bafite IQ iri hejuru cyane yego cyangwa se igipimo cy'ubwenge kiri hejuru Scovia mbere yuko ababiriya byose mbere yuko aba Scovia tuzi ni iki n'umuturage n'umuntu waremwe nande n'Imana Rugagi n'umuntu waremwe nande n'Imana voilà imbere y'Imana rero umuntu uwo ari we wese imbere y'Imana twese turangana ahubwo icyo turutanwa ni ukwizera uko kwizera niko gutuma bamwe bitwa ba bishop abandi bakitwa abantu basanzwe none ibikoreyemo icyaha byo bigenda bite byitwa iki iyo ubikoreyemo icyaha mwita ese icyaha ubona Scovia yakoze ni iki njewe nago
Ngende cyari mbabarira ndagira ngo mbanze babaza. Icyaha Scovia yakoze niki? Nge ku giti cyanje. Eh. Nago na critics wende ibintu yavuze byo yabivuze kandi koko nayo wabinyemereye. None se hano mu Rwanda ndagira ngo mbaze abanyamakuru. Ndagira ngo mbaze abanyamakuru murimo muranafata ibi bintu mukabishyushya mwese munsubize. Mujye muri comment vuba vuba. Kuko nabonye igipimo abenshi nabonye igipimo cy'ubwenge kirimo kiragenda biguru ntege. Cyangwa se barimo kukirengagiza abakizi. Hano mu Rwanda ntago umunyamakuru yemerewe gukritika. Ese bivuze yuko na kritika ibyo kritika byose biri bube biri bube ukuri ijana ku ijana. Oya. None nico bita nyine nico bita debate. Kukuriya munyamakuru Scovia yari ari kumwe n'undi urimo uramubaza. Already nta nubwo Scovia gahariya yarahagaze nk'umunyamakuru. Yarahagaze nk'umusesenguzi w'umunyamakuru. Ubyongereye yarahagaze nk'umunyamakuru ariko nanone wiyambitse ishusho y'umusesenguzi kuko yari afite uwundi muntu urimo uramuyobora mu kiganiro. Yego ndi kukumva. None se ubwo icyaha Scovia yakoze ni igiki? Jewe icyaha n'ubwenda mbona ko ushaka ko ndahera kushya ariko naga ari ni icyaha kubera ko umuntu ashaka kufata wenda akaba yavuga ati kako harutundi tunaregana agiye numva kwa rugagi twinshi na rugagi agiye tugaruka ko bagiye no harutu video bagiye bafata bagarura bavuga ngo kera ngo buryo ngo munzuye ngo hari icyumba ngo cyarega gikingwa ngo kidakinguka. Kwandi se? Kwa rugagi se? Kwa rugagi. Oya birana byo nokubeshya. Ngo badakingura aho no rugagi nayo yagarutse ariko bisobanura avuga ati kuko muri icyo gihe niba koko nari nta bushobozi wenda buhambaye nari mfite kandi nabaga mu nzu y'ibyumba bibiri mfite umuryango mfite umugore hatu ubwo icyo cyuma nagikinga guta abana bakara muri sarokani nange mfite ikindi cyuma ndayemo ni iki n'umufasha wanje ati mumbwe icyo cyumba cyaba kirimo ikimwebwe. None se nyine ibyo reka nkubwire Johnson reka nigarukire kuri Bishop Rugagi na Scovia. Ndagira ngo mbwire aba bantu n'abanyamakuru benshi cyangwa se nabandi bantu babasesenguze baba social media influencer ari rugiye Rugagi ndamuzi ama kugira inama ni ibisanzwe kuko na mama wanjye namugira inama. Ndagira ngo ngire inama Dr Bishop Rugagi ngire ni inama Scovia. Scovia ndagira ngo nkubwire iki kintu Bishop Rugagi wabonye wagiye uvuga gaceceka n'umuntu ukunda wanga n'umuntu wanga ikinyoma. Scovia umbabarira unyumve uyu Bishop Rugagi ubona musanga umuterana amagambo kuri social media n'umuntu wanga ikinyoma. Ikindi cyakabiri ndagira ngo mubwire ngo Rugagi n'umuntu wabaye mu bintu by'ikiyobozi cyane umwuka w'ikiyobozi nawe uracyamuriho. Yego. Sino kuba ngo ni mu kiyobozi mu nsengero wapana muri iki gihugu gutya uko uzi umuntu yayobora urwego runaka. Rugagi ni ibintu yagiye mu gihe kinini urumva yanakoreye igihugu yambaye umwambaro wa gipolisi. Urumva ni umuntu ubizi kandi yabivuyemo afite inuzi irankara iri hejuru cyane. Yego. Urimo urabyumva? Rero Scovia ndagira ngo mbanze mubwire ngo uyu muntu murimo murashaka guterana amagambo. Nukora ikindi kiganiro ugasubizanya nawe. Bino hano hantu ntugire ngo biraza kuba bya bindi byo kuvuga ngo umurimo murashyuka ikibuga. Oya. Ubwo mureta mwinjira muri fight ya nyayo kandi muraza gutuma inzego za leta zimvovinga muri icyo kibazo cyanyu bamwe muri mwe murabihombera musinzi hagati yawe na Rugagi uri buhombe. Kuko mwese mufite influence kandi mufite igikundiro mu bayobozi hejuru. Ari Rugagi aravuga ari kijyana mu hejuru. Ari nu Scovia nawe ngiye kumugarukaho aravuga ari kijyana. Ikintu ngira ngo ngaruke rero ngira inama Bishop Rugagi. Bishop Rugagi uyu muntu ubona Scovia ibyo abereka inyuma by'itangazamakuru ni bikeya. Scovia ni umuntu ugaragara nk'umugore ariko apare yabiriya bintu bindi akora ni umuntu ufite ibindi bintu akora ku ruhande. Ni umuntu ubana n'umuntu sinshaka gushyira ubuzima bwa Scovia hanze ariko uwo babana na Scovia ubwabo si abasivili. Ubwo icyo cyo nkishyizeho n'umucyo n'abantu batari bakizi mu kimenye. Ukujya guhangana n'umuntu rero udatinya guhangana umuntu wenda wivura gusana runaka akoze ikoze cyangwa wagize gutya na gutya biraza ako kantu navuze ndabona yagashyize ku gitekerezo mbonye hano kubera ko uwitwa Oswakimu yanditse ko yafashe video ebyiri z'uwitwa Nuza Apotre Mutabazi ndetse yafatana na indi video ya Rugagi. Katuzumvisha abantu wenda bitewe n'ibyo bavuze kugira ngo byorohe. Ahubwo asanga mwene se bivuga ngo
n'ubugingo buhoraho mutasi nabwo afite kugeza umunsi azasanga nk'umutambyi akansaba imbabazi kugeza umunsi azatera intambwe akansaba imbabazi igihe cyose ataransanga ngo ansaba imbabazi nkurahiye iba Imana ihoraho uyu muntu urimo kuvugira Rugagi umubaze urusengero rwa Rugagi afite inzu imuhanga sibyo ntabwo yandagaza mwene se ahubwo asanga mwene se kugeza umunsi azatera intambwe akansaba imbabazi igihe cyose bari bamaze iminsi bari mu minsi y'amasengesho ingahe ntabwo nabikurikiye bamaze iminsi bafite amasengesho y'iminsi mirongo yibabuwe kuki ndi mu DS yes yes bamaze iminsi bafite amasengesho y'iminsi mirongo sindi kuyibuka ariko ni mirongo bivuze ngo icyo nkikugire kubwira ngo yabivuze ari mu mwuka yabivuze ari mu mavuta amaze iminsi ari mu kugicaniro none se kundeba gutyo none se wowe ubundi wakubaza akubwira ngo utere bosanze wenda ntuge no mu mwuka ubona mutese Scovia izina rye yanditse mu gitabo cy'ubugingo ndakubaje ntunsubize ariko ntabwo ari igitangije ukoze kuraho njyewe mutabaze n'ifuti yanjye pe reka maze ngusomere nuza kugira ngo ugire igitekerezo cyanjye uwindi witwa waretse nkavuga nkishyushye eh nze gusomera nyuma waretse nkavuga nkishyushye cyuha wamfura we oya reka ncyuhe urumva yego ntago jyewe mu buzima bwanjye mutabaze ndamwubaha ariko ajya mbabarira yubaha abantu rwose mutabaze uri inshuti yanjye magara ariko hari ahantu wasubije nabi kuvuga ngo Scovia ngo uyu murebye ngo none se batanditse mu gitabo cy'ubugingo urabareba ugahita ubimenya ko batanditsemo oya ibyo harimo kubahuka Scovia ni umumama nkunda ni umumama nemera sibyo gufata umuntu nkuriya nka Scovia oya kandi ndagira ngo mbibwire n'abandi banyamakuru itangazo mumbabarire kuvuga kuri Scovia munabihagarike by the way Scovia ni umuntu ufite igihugu akamaro ni umuntu urimo urakora amateka muriya njyewe ngiye kuvuga byandi bita kumena umuceri nababwira ibintu byinshi mutazi ariko Scovia aho kugira ngo igihugu kimuhombe urimo urumva aho kugira ngo igihugu gihombe Scovia ayewe icecekere webye ariko perezida arakubwira ngo jyewe ndakureba kuri YouTube ngenda kwitegereza ibiganiro ukora ndabireba ukaza ukaba woye Scovia mumureke yiturize arye neza yinywera amata nimba ari nishyushye yinywe nimba na mu kivuguta kinywe rwose mu mwihorere ibi ngibi nta oya reka turebe Scovia numara kumwataka mukamushyira hasi ibya biganiro yajyaga akora birakorwa nande ubwo ndimo ndibwirira n'abandi bantu bafite ahantu bahuriye no kuba bashyira ibintu mu murongo Scovia ni mumara kumukasa mukamushyira hasi biragenda biti namwe mutekereze kuri za gahunda zose muzi biragenda biti oya habemo kubahana rwose bantu mwikomeza gutiza umurindi ibi bintu nta nubwo ari ibintu binagoye Rugagi ni umuntu wiyubashye afite byinshi akora nawe igihugu n'ikivuza kumuhomba na Scovia nuko ariko yewe hano hose ndakoma impozo ndakoma urusyo nkome n'ingasire banza utsomere izo message ariko mwitondera abantu uwitwa Oswaldo Sokim ni umunyamakuru ndetse akaba akora kuri TV 10 yanditse agira ati aba bakozi b'Imana se Imana yabatumye gushyira ibikangisho ku watanze igitekerezo cyangwa uwakoze isengura runaka ubu inzego zishinzwe kureberera ubwisanzure bw'itangazamakuru nizikwiye kubahagurukira ibise bavuga ngo basiba izina ry'umuntu mu gitabo cy'ubugingo nibishobora gutuma hari abashidikanya kunyigisho zabo mwe mubibona mute tuganire nyine nange nibyo sibyo nakubwiye Scovia nawe yagarutse yanditse avuga ati yashize amasaha 5 ubwo turi gukora kino kiganiro avuga ati ngo badakoze ibi nicyo cyari gutungurana pe naho ibikangisho kuri njye humura rwose nyine nange nibyo nakubwiye Scovia ntatinye intambara nshuti yanjye ndagira ngo mbibwire n'abantu rwose muri hafi y'aba bantu bose murimo muragera kuri izi mpande zombi ndagira ngo nongere mbibutse umuntu utekereza ko Scovia yaje arimo aratinya ibi bintu never ever Scovia nimba afata imodoka ye akambuka akajya muri DRC akishora hariya mu ntambara ya FARDC na M23 wowe uraza umukanga se ngo wavuze Scovia mu mugendere gake Rugagi nawe mu mugendere gake ariko rwose mumbabare ikindi
tworoshye ibi bintu, tworoshye ibi bintu kuko biraza kuvumbura ibindi bintu, kuko harabafana ba Skovia bashobora kuza kwivanga muri iki kibazo cya Bishop Rugagi. Hari n'abafana ba Rugagi bari buze kwivanga muri ibi bintu. Yewe rero nanze kwirirwa mbumufana w'uyu nguyu cyangwa uwuyu nafashe impande zombi. Yego. Ariko iki kibazo bakirangize nk'abakozi b'Imana. Ikindi, Skovia ibintu yavugaga afite uburenganzira bwo gukritika, ariko nawe ntazongere gusesengura ngo injiye mu buzima bwe bwite. Ariko iki ntago ari ikibazo cyari kugeraho cyari cyageze, kuko Skovia afite ubudangarwa bwo gusesengura uko byumva. Ngiye niko mbyumva nkanjye rwose simbize ubifata uko abifata bifata uko ngenda bivuga nkanjye nka karabuka Imana, kuko mfite uburenganzira nanjye bwo kuvuga uko mbyumva. Yego. Sibyo. Yego. Urabona zino nambara se cyangwa se guterana amagambo, reka mbyite ko twaragiye tujya tubyita ngo ni nambara y'amagambo, cyane cyane ko baba bari guterana amagambo gutyo. Urabona iraza kumarwa n'iki? Kuko icyo mbona cyo nuko ari Rugagi wenda amugane washaka kuba wenda ari ukuntu nawe wenda ari amagambo yavuze atari meza kandi adashobora gushimisha Skovia, n'ubwo wenda atahita turika cyangwa se adahita bishyira hanze. Ariko nanone na Skovia nawe hari uburyo ashobora kuba yababajemo Rugagi, nawe adashobora kuba yenda yatuma aza wenda kuyitangazamakuru wenda avuga ati kubera izi mpamvu zirinze wenda biragoye ko nk'umukozi w'Imana birashoboka. Urabona bizaherera hehe? Okay, reka nkubwire uko biri burangire. Niba akomeza gutya Skovia yerekana we mu minota mike yaze arekura umuriro. Sibyo? Namara kurekura rokete nkabiriya bajya bavuga. Ukuntu biri buze kurangira birarangira, umwe muri barafungwa, muri bariya babiri barimo kuburana. Ibintu nkubwira Johnson. Ibi bintu nkubwira. Yego. Hagati muri bo, gye icyo nisabira umushumba Bishop nk'umushumba. Ibi bintu nabirekere. Bikongera kumuzana mu maspace. Urumva? Ibyo yavuze yabivuze akabone nka Bishop rwagiye koko no umuntu kwirekoza muri space koko nyine ahubwo Godfather wabwiye Bishop akamuzana muri space ntago byari biriya kira kibazo. Godfather yarakwiye nako Bishop yarakwiye kuba yagiye kugisobanura nko kuri RTV. RTV se niho bakira amatiku y'abantu. None se ari kukivugira he? Nese nafite cyangwa nafite televiziyo cyangwa iriya channel ya channel 7 arya nanga igikora nyine cyo ngira ngo mvuge Godfather yamushutse. Wari shaka gusanga ne entertainment uyu munsi isigaye ibera kuri televiziyo, iva kuri televiziyo, kuri YouTube. Umva ikintu kigiye kuba. Wasiga zihera kuri YouTube iziya kuri televiziyo, ziva kuri televiziyo zijya kuri space. Njye umva ikintu ngiye kubabwira abantu mu makuru mfite behind. Ariko ngira ngo ndabure bamwe na bamwe kugira ngo bamenye uko bigengesera muri ibintu. Yego. Fita makuru ko umuntu witwa Skovia agiye kurekura marokete ajya gusa namwe yayagu. Ariko icyo mbasaba Rugagi, Dr. Bishop Rugagi, namara kubona Skovia akoze ikiganiro karundura, simbizi ngira bivugirwamo biraba rukuri cyangwa biraba ari ibinyoma. Ariko nayo yamubwiye ko afite kamera zirenga zingahe enye kandi zose z'ama high definition. Urumva icyo ngubwira? Namara kubona ibyo bibaye afite kamera bivuga ngo azi neza kamurusha kamera. Ninde wabivugaga? Rugagi. Arusha kamera Skovia? Ati mfite kamera zirenga enye kandi zose z'ama high definition. Ati wo niba ujya ngo nanjye nere kamera zanjye, ati wambwira. Nyine icyo nkubwira nibigenda gutya, urumva? Nibigenda gutya Skovia mukanya ararekura umuriro, ndabizi neza. Mbona na Rugagi agomba guhita atera kamera enye zikamera nka bya bisasobanaze muri irani. Umva icyo nkubwira. Mwubaye nk'umushumba kandi ufite ubudahangarwa. Nyakubahwa Dr. Bishop Rugagi, numara kubona Skovia yerekuye ikiganiro, umbabarire uceceke nurekure kamera enye. Oya, ntarekure kamera n'iyi n'imwe kabisa. Oya, bino reka mbabwire, ibi bintu abantu batangiye kujyamo ntago Rugagi. Ibintu murimo murabona, ibi by'intambara murimo murabona bitandukanye na tuno mwabonaga kuri yago ngo nibasabe uyu mwana wavunitse avuye gusambana abantu benshi. Umva, ibi mwabonye kuri yago bitandukanye n'ibi by'uyu mwana. Urumva? Mwabonye umwana wavunitse avuye gusambana ninde sabe urifite televiziyo yahombye. Urabyumva? Yego. Ibi bitandukanye n'iby'umwana sabe rwose. Rero urumva? Icyo rero ngira ngo mbwire abantu,
rwose nyakubara rugaje ntusubize Scovia kuko namusubiza none no reka mbivuge ariko se Scovia mumenere umuceri mbivuge abivuze se uyu mugabo we arukuntu imeze gutya ibyo se ari kibazo kiri oya kandi ari nanje papa wange arukuntu ameze gutya uye ndabizi ubwo nyine nawe bahuye ibyo wakwaka mugiranye ibibazo ubwo byaba ari ya miguruko none icyo ngira ngo nkubwire urumva Johnson umugabo wa Scovia ntiyacecetse rugaje ntari maraterana amagambo n'umugore wa n'umugore we w'uwo muntu tekereza nawe ufite umugore arazana kamera uretse gato ufite umugore uri umuntu wenda wibere mu kazi Samuel umuntu ari maraterana amagambo n'umugore wawe urumva ikiri bukurikireho urumva ikintu kiri bukurikire harakora icyo harita hakurikira icyo bita ama operation karundura uri murumva bagushakishirize mama none Scovia nawe sindinze kuvuga ibye ameze nka wa wundi nawe tujye dukorana ibigano twakoranye ejo bundi nawe uburi mu bantu abihishemo nawe hari ukuntu ibintu bimeze gutya kandi ngo munungo no social media influencer twirirwa tubisikana hano mwese aravuga mukavuga eh ngariko kukinga ibintu bya gisirikare ngabikura hehe ngibi icecekere wo ntazi senze mama we ariko ubwo mama mumbaza igikomaje kubamenya ubwo rero uzaje ariko umuntu avita imodoka ahinduranya imodoka ejo agahinduranya indi ngo no gutega moto wa social media ngi influencer mu social media uhinduranya imodoka buri munsi wamubonye wewe uzaje no gutega moto uri gutega bisi mu social media wakubiswe ni ngiye winkubiswe awuzumva abantu bigira abantu badanje ngo kikongo ngo ceceka ubwo reka nicecekere nako ngo abantu bigize ba king ubwo hari icyo ntavuze se mujye mutuza mumenye ibintu mumenye nuko mutwara ibintu yego kandi nimba ntangiye kumena imiceri yanyu ni mwebwe mwanyigiye muri imwe mwambwiye ibyo mukora nibo bakuyegereje nibo banyegereje kandi utagira ibanga we nta banga ngira giye ko ntago urakabate so urakabate wese nge ndakabate ngewe reka rero ngewe umva nkubwire buriya umuntu wari we wese wakoze akazi k'umutekano ari rugajya kwiriye kubahwa yego kuko yamuduye racyamurimo urumva kuko buri abashobora kumusembura akomeje bakomeza bakamwagiserana wagaturitse ikintu muta agakubi akarekura rokete yayindi ya danje kuko biba bimurimo man nese ntuzi ko nabantu baba demobe hari ukuntu buriya na leta ivuga ati mu demobe ahari hose mujye mumwubaha kuko buriya igisirika kiba kikimurimo cyangwa niyo yaba ari ikindi kintu yakoze kiba kimurimo buriya igihugu hakomye akantu gato bagahita bamuha intwaro yakora ibintu birenze bitandukanye nkuko mwamubonaga rero rugagi si umusivire icyo kintu abantu babanze banacyumve si umusivire Scovia unabyumve pe ndabikubwiye nimba utari unabizi nawe Scovia ndabizi ibyawe nawe ntiworoshye rero ubwo ni mubijyana gutyo usibye kuba muri buhurira ahantu mwagaparika imodoka ye n'undi ye mukesurana nta kindi cyabaho ni imiriri bwake ubwo se wenda reka nkubwire rugagi wenda nimba we yarakoze iryo kosi umugore we akaba atararwanye atarakoze iryo kosi undi we wenda akaba we yiyangaje ari n'umugore akajya muri M23 wa n'umugabo we akaba ari ukuntu we bikimeze ubwo se nibahurira kuri rugagi biragenda bite ni ikibazo nyine icyo mba ngira ngo mbwire abantu tujye tuvujya mu by'Imana ariko nanone tugaruke mu mubiri kuko bariya bose ba rugagerimo arajya mu mwuka ariko nanone kanya gato ukumva hari ukuntu yigarukiyemo gake nagaruka mu mibiri biragenda bite ibyo rero mumenye mubitware neza kandi abantu bakoreye igihugu twese twubahane mwese mwubahane nange ubwo nene nivuze ariko nende gikorera mu buryo bumwe cyangwa ubundi kara reka ngushimire rero wakoze uranshimira se ikiganiro ko aribwo cyari kigitangira kuko ariko just rero nawe urajya afite ibindi icyo nabwira abantu ariko Sabi yaje ntago ndamenya amakuru igitsina harongwe cyaramukasiriye rero ntago rwose ntago ndamenya amakuru pe Johnson reka nihere nimero yanjye abantu ibahereze rwose 0786855784 muze kumpamagara ariko nyakubaha rwose Bishop Rugagi sinigeze nkwataka Scovia sinakwatatse mwese nabavuze ibyanyu navuze uko muri uza kurakara araba ari igifura kandi nzi ko muri imfura ubwo urakara muri mwe ndahita mucishamo ijisho yego ubwo ndaba namucishijemo ijisho mbabarira aka kantu kagira intoro kandi naguri mbabarira aka kantu kagira umva reka nkasubiremo Scovia nawe nyakubaha Dr Bishop Rugagi mvuze ibyanyu
hagati muri mwe ntawe nigeze mbogamiraho ni murakara umwe muri mwe ntagira urakara umwe muri mwe arabari igifura kandi muri imfura mbabari rero nihitiraga nigenderaga warakoze cyane turagushimiye asante sana